zaburisha murakoze yesa shimwe ngira ngo ariko murabona ko imana atari kimwe n'abantu nzira zayo singi zacu kubona ibintu siko tubibona iyo mpamvu bitari binakwiriye kugira ibyo tugaya cyangwa duhinyura ikora uko ishaka pasite uyu mubyeyi arimo avuga natekereje kuri Mariamu Mariamu uriye witabye Imana mwitahuka avuye muri Kongo ahitwa Ikabera aho hantu kwitwa Ikabera ntabwo ariko hitwa ngo ni Ikabera nuko baje kubifatanya ku mundi ni Kan Abera none uko bagenda babivuga babifatanya ashiduka byabaye ijambo rimwe ariko ubundi byitwaga Kan Abera babihindura Ikabera bas bajya ngo ni Ikabera naho ari Kan Abera Mariamu mu bantu baganiriye nawe benshi ndimo kandi nganira nawe turaba babiri kuko ntabwo yajya agapfa kwirekurira umuntu ngo amuganirize amubwire ijambo bita kamenanda cyangwa mumenera amabanga yose keretse umuntu Imana yamuganirije nawe ikamubwira ikamwemera kuganira n'uwo muntu cyo ngira ngo urabizi ntagari uwari wese yapfaga gutoborera ngo amumenekere umutima amubwire byose mu byambwiye si uwo mwanya ngiye kwinjiramo ariko ukuntu Imana yamugize ari umugore muzima nk'aba bagore bari aha hari muri 51 amaze kubyara uriya Mako umuhungu witwa Mako iri hose Mariko Imana iramurwaza ararwara abanyamasengesho baramusengera aho kugira ngo akire ahubwo ahita apfa iki gice cyepfo kirapfa guturuka gusubira hepfo kiba paralize kiruma kirapfa ibyo rero mushiki wacu yavugaga nubwo wumva yarapfuye gutyo ariko agumya kuba umugore muzima nk'abandi bagore igitangaje umugabo w'Imana imutegeka kugumya kubyarana nawe muri ubwo bumuga apfuye atyo yabyaye mu rukinisha abyaramo muri nawe musabwa abyaramo impanga urabizi ngwiki mbabwire ngwiki guhindukizwa ahindukizwa n'umudiyakoni we Rusi uramuzi yabaje agatunga itoroshi gutya mu idirishya rye bakamenya ko aje avuye mu ijuru karwo niho mvuga ubwo bakaza kujya kumuhindukiza agafata pozisiyo ya gani ziteraniro gutya mwicaye nk'aha igihe cyagira azongera kujya kugenda akabimenyesha uko yumva agiye kugenda bakamuhindukiza ngo agende areba mu idirishya nagaruka azaba atunga itoroshi nuko byabaye kuva muri 51 kugeza ubu ndapfa Imana rero yamukoresha guko kuva Imana imugize gutyo Mariamu ntiyigeze ajya kuri toilette ptibezo cyangwa garambezwe Mariamu ntiyibrosheje mu kanwa Mariamu ntiyoze mu maso Mariamu ntiyisigaga Mariamu ntihinduraga umwenda ariko Mariamu yahoranaga odeur iyo wamukoragaho wifuzaga yuko utakaraba zana yashangiraga iyo wamusuhuza gutya wumvaga gusutakora mu mazi ngugumana iyo odeur parfait yahatari ngeranye ruriyambwira ko bayimuterera mu ijuru yagezeyo yarafite orere ihoraho yo kugenda buri wa mbere agaruka kuwa kane agiye mu ijuru mu by'ukuri uyu musemburo w'ivuga butumwa afite niwe wabaye igikoresho kivuga butumwa mu bara abantu muri abantu twita abanyamurenge
abanyamurenge bari abantu bari famille umuryango umwe nta muntu wari kubameneramo ngo abigishe ariko Mariyamu ku bwa Mariyamu umurimo Imana yabakoze muri munini cyane ikora uko ishaka bageze ubundi sekano kagira Imana umuntu umeze gutya umugabo amutinyuka atamuhangara gute ariko yambwiye ati umugabo nawe ryari nk'itegeko ry'Imana kuko Imana yageze imuteramo nk'ikintu kimeze nk'umuhamagaro nibabye tumuhamagaro wo kugira ngo atareke uwo muntu nimurebe na muntu wasamaga inda akayigenderaho mu ijuru agenda agaruka 4, 5, 7 yonka niyo yabaga ari imvutsi yajyaga mu ijuru misiyo yarakomezaga none uwo mwana agasigara mu ki mu cyo twakwita umurambo muri mayiti aho Mariya azagarukira akaza asanga umwana mu mubiri muri ko twabyita hago Mariya mugeze byarira ku buriri ngo bwandure Mariya mugeze yanduze ishuka cyangwa uburiri ntigeze yanduze imyenda ye urugo runyurane mu rugo rw'ababyaza rwakorwaga n'abantu bavuye mu ijuru Mariya ntigeze asharira umwana ngo mugenye Mariya ntiyanduye Mariya ntiwabona ahururirwe n'urwo umwana byatandukaniye Mariya abana bose bavutse nyuma icyo gihe murebe uko mungana ngo ntinge kuvuga ibintu imbere yanyu ajya mbere kimirimo y'Imana itangaje. Amen. Reka rero ko atarizo nyigisho nari ngiye kuvuga kuri mushiki wacu gusa. Hari jambo yavuze mbona abantu bari nk'abona mnye barashobewe ati jewe nari umukobwa kandi umeze fresh. Nta kintu nari mbuze kereka uburebure. Gusa ukuntu nagumwa byumvaga.